Dr. Aime Muyombano ndetse tukaba turi kumwe n'ubundi na Professor Veduste Karambizi, bose ni inzobere mu bijyanye na politike ndetse bakaba ari n'abarimu. Kuri iyi ngingo rero turagaruka n'ubundi kuri iki gikorwa nyirizina cyabaye uyu munsi mu gihugu hose, abantu babikurikiranye ndetse ntekereza ko ni igikorwa cyakurikiranywe uretse no mu Rwanda no ku rwego rw'isi, cyane ko abamenyereye imvugo ziriho zihererekanya makuru muri iki kinyejana bakubwira ngo isi yabaye umudugudu. Byari biri ku ma live stream kuri internet, abantu babikurikirana hirya no hino. Ubwitabire mu gukurikirana iki gikorwa ku banyarwanda noneho by'umwihariko twabirebeye cyane imbere mu gihugu hanze kuri stade, aho umuhango nyirizina wabereye kuri stade Amahoro i Remera. Hanze ubwaho umubare w'abantu bari bahari, twagiye hanze hirya no hino tureba uko byari byifashe mu ntara, abantu bashatse ama écran géant, ama televiziyo manini cyane, bicaye nk'abantu koko. Uko habaye ubwitabire butoroshye cyane mu matora, ni nako n'ubundi hari nko gusoza icyo gikorwa noneho nyirizina. Abantu bari benshi ku buryo bushoboka bwose. Ubwo no hirya no hino hariho abahagarariye ibihugu byabo, abahagarariye u Rwanda mu bihugu by'amahanga, twagiye tuganira nabo batubwira ati n'ubundi natwe ubu ngubu ni umunsi mukuru i Kigali, hamwe habaye n'iminsi mikuru, amakonseri ajyanye n'iki gikorwa nyirizina. Abantu ni igikorwa bakurikiranye ku rwego rwo hejuru. Hagakurikira noneho ubwitabire, delegations z'amahanga zari hano, abakuru b'ibihugu, ababahagarariye, abajyanama babo, abahagarariye guverinoma ndetse n'imiryango imwe n'imwe, kongeraho n'inshuti z'u Rwanda zitari nkeya aho ngaho zihari, uretse n'abari mu mahanga. Ntekereza ko mu mihango yo kurahira uko umukuru w'igihugu mu Rwanda ni umuhango witabiriwe n'amahanga ku kigero gikomeye, niba atari nacyo cya mbere ahari. Ikintu cyagaragaye cyane ni amatsinda y'abari bahagarariye ibihugu byabo muri uyu muhango. Ese Dr. Muyombano, by'ubwabyo biratanga iki ku mibanire y'u Rwanda n'amahanga ndetse n'isura y'igihugu muri rusange mu muhango nk'uyu? Unongereho ibyishimo abanyarwanda bagaragaje, aho wasanga bamwe baririmba, rimwe ugasanga barasubiza His Excellence, bavuga ati ni wowe. Ngira ngo ibyo byose byagaragaje ishusho rusange. Kugira ngo mbisubize reka mbivuge mu magambo abiri. Icya mbere, nk'uko dusanzwe tubibona tuzi ku banyarwanda n'abantu bagira ishyaka, kandi ishyaka atari rya shyaka ryo kuvuga ngo nk'uko igikorwa runaka cyabaye, ishyaka kubera ko bafite impamvu barikeneye. Kandi ishyaka iyo urebye ikihishe inyuma usanga akenshi ari amateka y'abanyarwanda, ko basanze aya mateka nibo babaye aba mbere, amabi yabayemo nibo babaye aba mbere kuyakemura ubwabo, aho amahanga yari ahari ntacyo yabamariye. Icya kabiri, wareba nyuma ya jenoside kugera uno munsi ugasanga u Rwanda hari aho rwavuye hasi, twemeranye yuko u Rwanda rwavuye hasi hashoboka, noneho bakareba aho bageze bagasanga nabo nibo ubwabo bahageze. Icyo rero kigatuma basa nk'aho bagiye kurwanya rya shyaka navugaga, bavuga tudahomba, uwo dutoye nawe reka tumwereke ko tumuri inyuma kandi twiteguye. Icyo cyo nabonyemo. Hanyuma icya kabiri, baragerageza kugaragaza icyo bari cyo imbere y'abandi. Kugira ngo bigaragare rero, niyo nacyo warumbajije, nuko cya mbere hari icyo amahirwe bafite umuyobozi His Excellence rwose Paul Kagame n'umuntu ufite intumbero kandi arayifite koko, kuko azi aho yavuye, azi aho yadukuye, azi aho abanyarwanda bava, turahazi. Icyo rero kikamufasha cyangwa kikadufasha kuvuga ati reka tubumbatire uwo dufite. Noneho si mu Rwanda honyine, ni uburyo naho yifata cyangwa uburyo twigurisha imbere y'amahanga. Icyo rero gituma nacyo cyagaragaye cyane mu ijambo njyane mu mwana kugira ijambo yavuze ubwiwe, ni ijambo rigaragaza ko mu by'ukuri akeneye ibihugu byinshi, akeneye amahanga, kuko ntawigira. Icyo rero yakigaragaje mu by'ukuri mu mvugo ye nziza cyane, mu ijambo yanatanze yavuze. Hanyuma icyanyuma nsorezaho, ni uburyo ki ubwiwe cyangwa se abanyarwanda tugaragara ugendeye ku murongo mugari isi ikeneye. Turumva ko tuzigira cyangwa cy'abanyarwanda bajya bavuga ngo utigeze
ikindi sinongera murabyumva natwe rero turagerageza kugaragaza ko dushobora kwigira nicyo nakisubiza mu ijambo yakoresheje ry'icyongereza dore ko yakoresheje indimi zigera kuri 3 ati do it yourself bishatse kuvuga ati ngewe ushobora kugira icyo nakora nawe hari icyo wakora na mugenzi wawe icyo yakora abanyarwanda twakora abanyarwanda rero dukoze Afurika yakora mu yandi magambo hari ikintu cyo kugaragaza ko abanyarwanda turashoboye Afurika turashoboye nawe ubwo buryo nagiye mbibonamo reka wenda twumve n'igitekerezo cya Professor Karambizi kuri iyi ngingo y'ubwitabire uburyo amahanga yifatanije n'abanyarwanda muri iki gikorwa ku bwitabire rwose buri ku kigero runaka byatanze isura ko haba hirya no ku mateleviziyo mpuzamahanga ari internet zikorera hano ni ikintu ubona ko yari event cyari gikorwa ku rwego mpuzamahanga n'ubwitabire abakuru b'ibihugu baraha abahagarariye za guverinoma n'inteko zishinga amategeko mu bihugu byabo abahagarariye abakuru b'ibihugu byabo mu gikorwa nk'iki ngiki byatanze isura haba ku banyarwanda ndetse n'amahanga. Urakoze ubwitabire ndabareba mu nzego ebyiri hari ubwitabire bw'abanyarwanda ubwabo ngenzi wanjye bavuzeho simbutinda ariko ndajya kimbuvugaho abanyarwanda ubwabo nibo bashatse mfite ko umukuru w'igihugu akomeza akabayobora babishaka bahindura basaba ko itegeko nshinga rihinduka babishaka bitabira kwiyamamaza kwe ku buryo bukomeye cyane nubwo dusanzwe tubimenyeye muri manda zishize nabwo babitabiraga babigaragaza kandi bamutora cyane ku buryo imvugo yabaye ingiro bamutora kuri 98.79%. Umunsi bari baje nk'uko bavuga abanyarwanda ngo ni ubukwe gusa naho basoza ubukwe bwabo babonye ko hari muri stade hari abari hanze bageze naho amadisikuru ari aya nyakubahwa perezida wa Afurika ari nyakubahwa perezida wa Afurika ari njyango na ministre wa affaires étrangères bavuga abaturage kubera kunezerwa bagakora ibyabo nabo muri stade bagenda kuvuga ati nimworoshye gatoya bari bishimye cyane ibyo rero nabyo hari icyo bibwira amahanga kuko burya amahanga ya kure usanga tuva neza ibibere muri Afurika mu gihe baboneka abanyarwanda bishakire ibyo tubona bikorwa basanga hari ijwi iri n'iri rivuga abanyarwanda byo muri Afurika buriya yakuba arashaka gukomeza mbese ku ngufu kandi atari byo buriya abanyarwanda baberetse bati ni ibyacu ni muna turebe ni byiza rero byatanze isura nziza ariko noneho garuke ku kwitabira kw'abanyamahanga bimpa nabyo mberebera mu nzego ebyiri urwa mbere ni uko u Rwanda rufite amaboko haje abaperezida ngira ngo ni nka 20 ariko twongeyeho n'abandi bantu bakomeye barenga 30 kuri nka 52 biri muri Afurika kandi noneho n'abatohereje perezida cyangwa premier ministre cyangwa undi muntu ukomeye cyane bafite abambasaderi hano baje bafite abandi banyacyubahiro bari benshi ku buryo no kubavuga amazina yabo bose bitari byoroheye wari ushinzwe ni ukuvuga rero ngo biyabyerekana u Rwanda rufite amaboko rurabanye kuko n'ubu umuco wa kinyarwanda usanzwe cyangwa cy'Afurika cyangwa w'isi tumvikanye n'abantu ntabwo watumira abantu bufitanye ngo bazi wawe barakwishisha cyangwa nabo batinya kubatumira ni amaboko y'u Rwanda rufite. Icya kabiri biragaragaza ubwifatanye ubwumvikane Afurika yifitemo niba abanyacyubahiro bakomeye cyane harimo n'abakuru b'ibihugu bigoye bakaza bagakurikirana ibibaye mu gihugu kimwe muri Afurika n'akazi kenshi tuba tuzi bafite iwabo bakagahagarika bakaza guha u Rwanda uwo mwanya ni uko Afurika ibanye neza abanyafurika barageza kubana neza ngira ngo nacyo cyatumye perezida muri disikuru yavuze aho umwanya munini Afurika yavuze ku Rwanda dusanzwe tuzanye mu by'ukuri perezida wa Afurika ashobora kuvuga cyane cyangwa akavuga buhoro turamwumva nawe aratwumva ariko uruhare runini babonye ko yavuze kuri Afurika kwishaka Afurika igomba kugira gukomeza kwiyubaka kandi ukabona ko navuze ndeba ukabona ko abakuru b'ibihugu benshi bamuha amashyi nabo wumva ko nubwo ari mugenzi wabo mu rwego arimo rw'ubuyobozi bw'igihugu ariko ubona ko ijambo rye baryumva
ubushake baryumvana ubwuzu. Rero ndagaruka kuri icyo cyo kubana kwa Afurika, solidarity cyangwa solidarite, kubona Afurika igomba kwifatanya, abantu bagakusanya ingufu bagatera imbere, binajyanye n'inshingano bahaye u Rwanda yo kugira ngo u Rwanda rukore poroje yo gukosora bimwe na bimwe mu bitagendaga neza mu micungire y'umuryango w'ubumwe bwa Afurika, African Union, binajyanye n'icyizere bahaye u Rwanda ko umukuru w'u Rwanda azayobora uwo muryango mu mwaka utaha n'ibindi. Muri make ndabona ari uko nabibona muri ibyo byerekezo bibiri. Hariho kuba u Rwanda byo muri iyi minsi muri Afurika ni igihugu gifite, ntabwo ari kuba ari igihugu gusa mu buryo bwa geography kuko kibarizwa aho ngaho gusa ku mugabane. U Rwanda uretse no ku banyarwanda ubwabo, u Rwanda rufite n'izindi influence cyangwa izindi mbaraga nk'igihugu gitera imbere. Hari ikibazo cyo gukora icyakwitwa economic miracle, igitangaza mu buryo bw'ubukungu, igihugu gishobora kuba ubukungu buzamuka ku kigero double digit, imibare 2 kwijanisha, ukumva ngo 10 na kangahe mu gihe cy'umwaka. Hari byinshi byo kwigira ku Rwanda, niyo mpamvu tubona amatsinda y'abantu abaturuka mu bihugu bya Afurika ndetse n'ahandi mu mahanga. Cyonde nabonaga abasirikare bo muri Sri Lanka baje mu nteko, bafite ibyo baje kwigira ku banyarwanda n'ahandi. U Rwanda mu buryo bwo gutumbagiza amahame yarwo, ntekereza ko ku ruhande rumwe rwabaye igihugu cyishakiye umutekano, kigerageza no kugira uruhare mu kuwushakira ibindi bihugu. U Rwanda ku isi rufite umwanya mu kubungabunga amahoro aho yabaye ingume. Ibyo byonyine birarushyira ku ruhande rumwe kuba yaba nk'inka ikomeye kuri dame, aho abakuru bakinira mu mukino, rufite impamvu ikomeye cyane yo kuba rugaragara. U Rwanda ejo bundi rwo bayoboye umuryango wa Afurika yunze ubumwe, ni muri 2018 ahari ngira ngo Perezida Kagame niwe ufite mission, inshingano yo kuvugurura umuryango wa Afurika yunze ubumwe ku buryo ugira resilience, wigira cyane cyane mu buryo bwo, biragoye kuvuga ngo ingabo z'umuryango wa Afurika yunze ubumwe ziba muri Sudani cyangwa n'ahandi ahariho hose, ariko zikoresha amafaranga y'abanyaburayi cyangwa y'abanyamerika kureba uburyo bigira. Ngira ngo ni nacyo kinini cyane nizo nshingano Perezida Kagame afite, birumvikana si we wenyine, ntabwo ari igihugu cye, ni umugabane muri rusange. Nkavuga ngo ni kimwe, ishobora kuba imwe mu iturufu. Ngira ngo no mu muhango nk'uyu nguyu navuga ngo bagenzi be b'abanyafurika bashobora no kuba bahururira kuvuga twifatanye n'uyu muntu, twifatanye n'iki gihugu. Bishobora no kuba Dr. Muyombano ntishobora no kuba imwe mu mpamvu, kuko hari igihe igihugu baba bavuga ati reka aba bantu n'ubundi byabuse, ubundi nta kintu tubakuyeho, nta imibanire nabo sintekereza ko ari ikintu aka kanya bise biduha. Uko konyine u Rwanda rwabashije kwishakira umwanya kuri icyo kibuga, nabyo ntibiba imwe mu maturufu. Icyabaye mu Rwanda bose batumirwa ukabona batari bake bahabereye icyarimwe. Munana muvuze ukuri ndetse na professor yigeze kubivugaho. Mu by'ukuri kugira ngo wicare n'abandi uvuge ngo nanjye ndi umugabo, no ari cyo nawe ugaragaza, kigaragaza bwa mugabo bwawe, icyo uri cyo kigomba kuba cyo. Mbere yuko ugira icyo uvuga cyangwa ugira kugaragara imbere y'abandi, imbere y'isi, ugomba kuza nawe ukagira icyo wowe nawe wigira, ukajya nawe icyo. Icyo rero iyo modo cyangwa se ubwo buryo nibwo u Rwanda ntekereza ko bwashize mu bikorwa. Burabanza buriyubaka, mu kwiyubaka rero gushoboka. Icyo ndashimira u Rwanda, ni nacyo ntekereza natwe twese dukurikira, ni ikintu kimeze nka discipline. Burya discipline dushobora kubivuga twumva ibintu byose yakora, ariko discipline ni ikintu kidasanzwe. Icyo rero u Rwanda rwakoze mu banyarwanda ndetse ari abayobozi kugera ku muturage wose ni discipline, uburere. Ndashaka kubivuga kugira ngo wenda nta ingero zifatika. Sinzi hari umuntu umwe nigeze kuganira nawe, ngira ngo yarari muri ya mission y'abanyarwanda ya peacekeeping, aza kunsetsa cyane ati abanyarwanda hano batandukanyiza n'abandi.
aho baba bari muri iyo mission cyangwa se muri ubwo butumwa bw'akazi bwo kubungabunga amahoro, ushobora guhamagara tuvuge umusirikare wo mu gihugu runaka ukamubwira ati ngwino none akakubwira ati umva tuvugana amasaha ya saa sita ati ndo ndarya, waba uri afande nk'uko abasirikare bakunda kubikoresha cyangwa waba urinde, ibyo ntibimureba, amasaha yo kurya yarageze nayo kurya. Ariko abanyarwanda hano batereye ubwoba, ushobora ati ngwino hano yaba ari saa sita arorarya agahaguruka akazi ibyo akabita. So iyo discipline rero ni ikintu kidasanzwe. Si icyo cyonyine tukireke wenda kugendera muri peacekeepers aba bashinzwe kudufasha mu kubungabunga umutekano w'abanyarwanda, tureberanya mu rwabo. Nigeze kugira amahirwe yo kubaho umukinnyi buriya iyo tugiye hanze ntabwo tumera nk'abandi, ntabwo mera nk'abandi, ku buryo abandi urabizi nawe urubyiruko, abasore, iyo umugezanye ikintu bimubaza mukora muryoherwa mu buzima. Icyantangaje rero ku banyarwanda biba bitandukanye, kugira ngo mu kanya batavuga ati ninde warwanye n'umunyarwanda, ninde bakubitiye hariya n'umunyarwanda, ninde wagize ikibazo n'umunyarwanda. Iyo discipline ikintu rero cyagiye cyubaka abanyarwanda, gituma n'abitwa abandi cyangwa amahanga avuga ati bari abantu ntibasanzwe. Uno munsi ngira ngo mubaze mubivuga u Rwanda, ngira ngo ni urwa gatanu cyangwa urwa gatandatu muri peacekeepers cyangwa rugira ifite ingabo nyinshi mu kubungabunga umutekano, rukaba urwa kabiri ngira ngo muri Afurika hari, niba ntibeshe umubare neza ariko nduva nawo. Icyo ubwabyo ni cyo yakanga, ntabwo ko u Rwanda rufite abaturage benshi cyane kurenza Nigeria, kurenza ariko ibyo ni ya discipline nababwiraga yaberekaga kangahe bibarwa kandi gahabwa agaciro. Hanyuma icyo discipline rero ituma ni iki gituma rero bakunda u Rwanda. Iyo discipline mvuze bwa mbere. Icya kabiri ni ugushyira mu bikorwa icyo wabasabwe, hari kugira discipline, hari no kumenya inshingano zawe. Icyo kigatuma bumva rwose u Rwanda rudasanzwe. Hanyuma tujye mu rwego rero rwa politiki rusanzwe, tukaba dufite umuyobozi mukuru nyakubahwa Paul Kagame, nawe akashobora kubivuga no kubigaragaza aho agiye mu nama, mu bitekerezo. Ariko si wowe wenyine, ni abanyarwanda muri rusange, kubera uburere, uburyo bateye n'uburyo bigaragaza. Hanyuma wenda kandi kantu nyasa nkaho nari nsimbutse, ni akantu ko kutireba, kutikunda, ugasanga urareba ikintu cyitwa ubuzima rusange bw'igihugu, ntube nyamwigendako, aho ukareba byose mu gihugu. Icyo kintu nacyo ni akarusho. Icyo rero cyagiye giha amahirwe cyangwa se cyahaye igihugu amahirwe yo gutuma ibindi bihugu bigikunda cyane cyane Afurika. Ariko noneho akanyuma ku ijambo cyangwa ku buryo umuyobozi wacu agenda yigaragaza mu magambo no mu bikorwa agenda agaza. Ibyo rero byose bituma Afurika by'umwihariko isi igerageza kuwutekerezaho, Afurika yo birumvikana igashaka kumwegeza kugira ngo za mvugo bo badashobora kuvuga, cya gitekerezo badashobora gutanga nk'umunyafurika, byibura hari umuntu ashobora kugivuga. Reka rero bafatikanye, reka kigendereho cya gitekerezo kizamuke. Nubwo rero twe tubibonamo. Reka tugerageze no gusoza iki kiganiro wenda aho twagarutse cyane mu kugerageza gusesengura iki gikorwa cyo kurahirira kuyobora Repubulika y'u Rwanda nanone kwa nyakubahwa Perezida wa Repubulika Paul Kagame. Mu gusesengura no kureba neza koko ubwo bwitabire n'uburyo amahanga yahuriye hamwe, hari ibintu bajya bavuga mu gifaransa cyiza ngo on a remarqué des grands absents. Hariho nubwo abantu bari bahari, ariko hariho abantu bamwe kutahaba kwabo kwagaragaye byihuse. Hariho bamwe hari batanabikurikira cyane, bamwe bakavuga ati ikibazo cy'u Burundi n'u Rwanda kiracyakomeye kuba nta n'intumwa hari yahakandagiye. Ibyo byo birashoboka, ariko nta n'intumwa n'ubundi z'u Rwanda nazo zari Bujumbura nkuru nziza arahira. Ibyo tubive Buruya yahageze, Buruya yarahari n'u Burundi kandi yahoze ari umukuru w'igihugu ni Umurundi uko yarahari, nubwo wenda guverinoma y'u Burundi ntawe yohereje. Nabyo ni kigaragaza ku ruhande rumwe ko n'ubundi imibare igeza ko mu bantu ubusanzwe hari abanyarwanda bakabaye hafi yabo cyane, ari abantu wakwita abavandimwe ba vuba. Abarundi bashobora kuba baza ku mwanya wa mbere bitewe n'amateka, imibereho, umuco, ururimi, ibintu byinshi. Ibyo wenda byo mu karere katubiveho. Hariho kutaboneka ku kigero rwose hafi ntacyo cy'ibihugu byo muri West, ibihugu byo mu burengerazuba bw'isi. Ni intumwa nkeya, abantu bakeya bahagaragaye, haba mu byagarutsweho. Ngira ngo nayo mpamvu hari n'umukuru w'igihugu nawe yagarutse cyane
ku banyafurika kuri Afurika n'abanyarwanda ni ikintu cyo twavuga ko cyatewe n'iki kuko rwose ntago cyagaragaye cyane biratanga ubutumwa ki Dr. Karambizi. Mbere na mbere icyo navuga ni uko iyo umuntu yagize umunsi mukuru atumira abashatse yego ntabwo ari ngombwa ko abantu bose baba yego. ikindi ni uko ibyo bihugu byose byari bihagarariwe n'abashefu de misiyo babyo ubu abadiplomate babyo babihagarariye mu Rwanda n'ubundi kandi nabo ni abanyacyubahiro badasuzuguritse na bukeya yego. icya gatatu navuga ni uko sinaganiriye n'abatumiye mu izina ry'u Rwanda ariko birashoboka ko u Rwanda rwaba rwarashyizemo rwafashe icyemezo cyo gutumira aba hafi kubera umubano n'ubundi uko u Rwanda rusanzwe rukorana n'ibyo bihugu cyangwa n'uko ibihugu by'Afurika bikorana n'ibyo bihugu kuza rero n'abiyo bagiye kurahira ntabwo watumira abanyafurika benshi cyane ushobora kubona umuperezida uyu n'uyu tuvuge nko muri Afurika y'Iburengerazuba bagiye nko mu Bufaransa ariko atari benshi cyane ejobundi perezida wa Amerika yatowe yararahiye simpamya ko hagiye abaperezida benshi cyane bo muri Afurika ni ukuvuga ngo hari imikorere buri mugabane buri gihugu bifite imikorere yabyo ibyo rero hakiyongeraho nuko bari abantu bari na kure ibi bintu kurahirana byitwa urubanza mu kinyarwanda kimwe cyitwa cyitwa urubanza ruriya rubanza buriya rushaka n'amafaranga menshi cyane kuba batumira abo hafi rero nk'uko basanzwe bagutumira aho umusangira akabisi n'agahiye ndumva nicyo cyemezo cyafatwa mbere yo gutumira abantu bo hirya no hino bakure nabo batajya bagutumira nubwo dufitanye umubano ukomeye kuko buriya u Rwanda rufite ambasade zirenga 30 mu isi hari umubare ufatika w'ambasaderi mu Burayi hari umubare ufatika mu bihugu bya Amerika ibihugu bya Aziya ariko ndabona ko byatewe nuko gutumira hafi abantu bisanzweho umwanya navuze solidarity iri hagati y'Abanyafurika basangiye imishinga myinshi nkabona ibyo bitafatwa nk'aho ari ikintu gikomeye cyo gukora mwazatumira nk'abantu barimo bashinzwe gutumira inshuti z'u Rwanda muhuriye nabo mukaganira bagatanga igitekerezo cyabo genda vuba nk'umusesenguzi ku kibazo cy'Uburundi nabyo sinarebye neza niba ambasaderi w'Uburundi hano yari muri stade byari byose niba ari i Kigali ubwo nawe yagiye muri stade ariko niyo Uburundi butaba bwaje ni abavandimwe ni koko bo nka guverinoma kuko abarundi nka peuple nk'imbaga y'Uburundi bo barahari hari abakora hano benshi cyane bari mu nzego zinyuranye hari abahoze ari perezida Buyoya hari abarundi bahungiye mu Rwanda dukorana buri munsi ejo nabuze mu kiganiro bavuga ko bafashwe na neza abo bose babaye mu birori hari abaje mu baturage bahagararira Uburundi ariko ku rwego rwa guverinoma tuzi neza ko hari umwuka utari mwiza cyane hagati ya guverinoma zombi wenda icyo twakwifuza ni uko ibintu byagenda bikosoka ariko mu gihe bitarakosoka buri guverinoma ashobora kwitwara uko ibibona ariko nta gikora cyacize rwose abarundi ari n'abakunda kubita impanga kimwe n'abanyarwanda ndibwira ko Uburundi nk'imbaga nk'ishyanga bwahagarariwe n'abarundi benshi mu Rwanda ngira ngo n'ubundi ikindi kintu cyo dusorezaho Dr. Muyombano byagarutsweho ku bantu bamwe na bamwe hirya no hino no ku mbuga nkoranyambaga haba hari uburyo abambasaderi n'abahagarariye ibihugu byabo byo mu burengerazuba bw'isi baba bitabiriye icyo gikorwa cyitabiriwe cyane cyabaye wa mugani nk'uko Professor Karambizi yari abivuze cyabaye ubukwe cyangwa ibirori rwose byagaragaye mu Afurika ku kigero cyo hejuru cyane kurusha uko habonekamo rwose ijambo n'ubwitabire cyane bw'abantu bo mu burengerazuba bw'isi birasesengurwa bite? Murakoze ntago njya kure cyane n'igitekerezo cyangwa se critical analysis ikozwe na Professor Karambizi ntekereza ko nk'uko yabivuze gutumira burya biterwa n'ubushake ndetse n'umuntu nyir'igikorwa uko yifuza ko igikorwa cye kiba icyo rero ntabwo munyeme sinagitindaho cyane ahubwo buriya nk'uko abivuze
hari abantu bashobora kudufasha kubisesengura baba babishinzwemo banabikoramo cyane. Ikindi wenda nakongeraho burya ikindi biterwa nawe n'igihe n'umwanya. Burya gufata umuyobozi w'igihugu ukavuga ati ndetse ibikorwa nakoraga ndetse umurimo yanjye ya buri munsi ngiye kugira ngo njye gukora iki gikorwa burya bigufata igihe kandi ikindi biba bigutwaye byinshi. Rero ntekereza ko ni umwanya birumvikana rimwe cyane iyo bafite abahagarariye cyangwa abahagarariye bya bihugu muri icyo gihugu biroroha cyane, dore ko burya niyo mpamvu bamwita ngo his excellence. Burya his excellence ni ukuvuga ngo ibyo akora byose abikora mu izina ry'uwo muyobozi cyangwa se ry'igihugu ndetse na perezida uyobora icyo gihugu. Rero abadiplomate ntekereza ko bahabonetse, ababishinzwe bo badufasha kubimenya, ariko ntekereza ko bahabaye bose rwose. Reka dusoze iki kiganiro dukomeze no gukurikira ibindi biganiro by'Isango Star. Kimwe mu bindi bintu, hariho ahantu ahanini mu kurahira ko abakuru b'ibihugu ubona uruhare rw'amadini ruri hafi ntarwo. N'abandi baba bakubwira ngo la république laïque ni ubutegetsi budafite aho buhuriye n'idini. Abanyamerika arimo usanga bagendeye cyane ku kwemera kwa giprotestant, ugasanga umupasitori aje kurahiza umukuru w'igihugu cyangwa ayoboye iyo mihango cyangwa mu kuba yafata umwanya wo gusenga. Ariko hano uretse kuba mu buryo bwo gutumira abantu bari hariya n'abaraye i Kigali baje gukurikira iyo mihango yo kurahira kwa perezida wa repubulika, wabonaga ko inzego zose z'umuryango nyarwanda ziri represented, bahagarariwe. Ngira ngo hari n'umubare w'abantu bamwe rwose bari bafite ubutumire, ku buryo abantu biba bizwi neza rwose ko ari ikintu kibaye hariho sample y'abantu bahagarariye abandi. Amadini nabyo byagaragaye, urabona abayobozi b'amadini bafashe ijambo, ukabona ko harimo abayisilamu, harimo abakristu, hari amadini, hari ibice bitandukanye by'abanyarwanda bose mu gikorwa nk'icyo ngicyo. Reka turebe wenda mu buryo bw'ubumwe, kuba hamwe kw'abanyagihugu. Uyu munsi ku isi hateye ibintu, buri isi ihora mu ntambara z'inzaduka. Umunsi umwe hagezweho za terrorism mu buryo bwinshi budashoboka, aho abantu bafata imodoka akazigongesha ahandi imodoka akayihindura intwaro. Ibintu ni byinshi, haduka intambara z'isi zitabarika. Icyo kintu ubwacyo cyo kiratanga shusho ku buryo bw'abanyagihugu. Wenda reka dutagire na Professor Karambizi. Urakoze Munana. Nayo nakurikiye neza uko amadini yahagarariwe n'abanyacyubahiro bo mu rwego rw'ikirenga batatu, wa Isilamu, wa Eglise Anglikane n'uwa Eglise Katolika, Kiliziya Gatolika, kandi bose basenze neza, ubona basenga nk'abanyarwanda. Icyo umuntu yavuga ni uko erega burya u Rwanda kuva kera u Rwanda rwemera Imana, na mbere n'abanyamahanga batarazana ivanjiri turetse hakurya y'amazi. Abanyarwanda biri mu muco wabo, bisa n'ibyanagiye mu maraso, bemeraga Imana, ari nabo bajya bakayita i Rwanda. Ariko iyo bavuga ngo iyi Rwanda igataha mu Rwanda, ni uko bari bazi ko ari iy'isi ariko ifite ukuntu ikunda u Rwanda ku buryo bw'umwihariko, kandi nabo bakagira imyemerere yabo. Ndetse bimaze isoma ibitabo byerekeye idini, usanga n'abanyamahanga harimo n'abapadiri bagiye bandika bemera ko imyemerere y'Imana ku banyarwanda yari ihanitse cyane. Mbese ni nk'aho bakavuze bati twagomba kuyinega ntabwo twari kubigenza, ariko hari byinshi nabo banigana. Urabona ubuyobozi bwa kera bukuru bw'igihugu bwabaga buhuje ibya politike n'iby'idini. Perezida wa repubulika ntabwo ari kimwe n'abami, ariko nk'umwami yabaga ajyanye politike n'iby'Imana, ariko na perezida nawe ni umukirisitu, nawe aremera, nawe avuka mu Rwanda kimwe n'izindi nzego. Ni ngombwa rero ko abanyarwanda mu byo bakora babijyanisha n'Imana, kandi noneho n'amadini y'iki gihugu akora, urabona ko akora neza, ntabwo ahejwe muri politike, ntabwo ahunga politike, ndetse arazana umusanzu wayo kimwe n'abandi banyarwanda mu kubaka u Rwanda rushya turimo twubaka. Nkabona rero ni igikorwa cyiza gikomeye cyerekana
uko abanyarwanda turakora ibyo nakwita iby'umubiri tujya mu mibare ariko n'iby'umutima tutabishyize iruhande kuko nanone abantu bagiye bakora gusa bakagwiza ubukungu bakerekana iterambere ry'imibare mu nzego zinyuranye z'ubuzima ariko batera iby'umutima nabyo hari icyaba kibura kandi babonye ko bariya abanyacyubahiro bahagarariye amadini rwose nabo nabonye basenga kinyarwanda basenga nk'abanyarwanda bafite igihugu ku mutima ibyo rero ni byiza cyane yumva ari ibyo gushima bari n'ibyo gukomeza kandi burya amadini uzi ko afite uruhare runini mu kubaka igihugu amadini aragaragara mu mashuri aragaragara mu buvuzi aragaragara mu guhugura abantu kimwe n'inzego zindi za sosiyete sivile abanyarwanda baremera hafi 100%. Rero ni ikintu cyiza cyane mu muhango nk'uyu nguyu ariko icyo ndangiriza ni uko nabo barekana ko bishimiye uko abanyarwanda batoye kuko banishimiye ubuyobozi kuko hari igihe burya nk'umuyobozi ajyaho ahanganye n'amadini cyangwa batamushaka cyangwa n'abatabashaka ugasanga batuwe mu muhango nk'uriya cyangwa nabo bariheje ariko mu Rwanda urabona ko nyakubahwa Paul Kagame perezida w'igihugu yaje nk'uko abanyarwanda basanzwe bamushaka bahoze bagenda n'amasitade niko n'amadini amushaka ni nako kandi na sisiteme ayobora akuriye idaheza n'umwe ishaka ko bose bazana ingufu zabo mu kubaka igihugu ndumva aribyo navuga ibindi twakomeje kubivuga twese ariko icyo nakongera wenda ngendesha wa Karambizi ikintu tutakwirwa n'ubudasa n'ubudasa abanyarwanda bakomeza bagaragaza icyo kintu ni ikintu ngewe nabonye kandi kidasanzwe uretse no kuba ejo bundi wenda cyangwa uno munsi bagaragaye twibukanye baniyamamaza igihe abakandida biyamamaza bajya gusanga ugasanga bafite ihuriro ry'amadini ryaherekeje umukandida runaka mu kanya byari bitewe n'uko abakristu cyangwa se basaba abayobozi babo gushyigikira bigendeye ku bitekerezo no ku nyungu rusange bifuza yewe nabonye mu by'ukuri cyangwa se icyo twanavuga muri rusange ni bwa budasa aho usanga bamwe bagerageza gukoresha idini rimwe icyo gace kamwe ariko ugasanga barahuza icyo kintu kizafasha ni kwa kuzamuka kw'igihugu naho ngaho tukubonera cyagaragaje nanone ubwo bumwe gushyira hamwe cyane rwose ari abanyamadini ayo ariyo yose ari inzego z'abaturage zitandukanye zose zari aho ngaho njye nababaje nk'umunyamakuru n'umuntu wakurikiye ku busesenguzi bwanjye bimwe mu bintu byagaragaye cyane muri uyu muhango namwe rero nk'inzobere nk'abantu bazi gusesengura ibya politike birashoboka neza cyane ko hari ikintu muri ibi byose ni iki cyagutunguye cyangwa cyafashe impression yawe cyakumaritse cyahise kikujya mu bwonko ukavuga ati iki kintu kirihariye iki kintu gikozwe wenda neza bikaba biri butange isura iyi n'iyi mu muhango nk'uyu nguyu wakurikiranye waje gukuramo iki usesengura ute urakoze cyane Munana ngewe umbabarire ni byinshi kandi nari maze igihe mbivuga icya mbere utangiriye kwiyamamaza gutangira kugira uno munsi ntakubeshye u Rwanda rwaranyigishije nize byinshi ngewe wenda nk'umuntu ugerageza kugira igitekerezo agaragaza nk'umuntu ku giti cye hanyuma ibyo mbisimbutse kuko icyo ni kimwe kigisha abantu benshi no muzagana wese azakuvuga ko ari ikintu yize ku Rwanda hanyuma icy'uno munsi ho ni gahunda yari isobanutse igihe gito kibaze ijambo ryo mbabwiye ngo rwose buri agace kose wese waza ubaza ndavuga bya bihugu biteye imbere byiyumvise hari aho byiyumvise Afurika hari aho byisanze u Rwanda by'abanyarwanda twebweho hari icyo twiyumvisemo hanyuma ukurikije ibikorwa noneho byagiye bikorwa byageze guhanuka ntabwo bikiri nk'ibikorwa mbere bakunda kugaragaza ku munsi nk'uyu nguyu ibikorwa nabyo byari bikeya kandi bifatika ibyo rero byose byatumye mbona gahunda byari nziza mu mbwirwaruhame nyinshi abanyapolitike bavuga buri gihe havamo amakoti des citations niko bazita mu gifaransa imwe mu y'abantu nabo bagarutseho cyane mbwirwaruhame cyangwa mu ijambo ryo kwakira abantu bavuye hirya hino minisitiri w'ububanyi n'amahanga n'ubutwererane ariko nabyo bishyirwaho n'ubutwererane yavuze ati mu gifaransa ati ariko reka mbivuge mu kinyarwanda ati u Rwanda ni igihugu kivuye kure
kandi kigamije kujya kure nanone hashoboka mu mbwirwaruhame byo hari uduce duto abantu vuba bazajya bandika ukabona bashyizeho twatundi twagutya. Reka dusoze iki kiganiro rero ariko twakira none dusoze hamwe na Professor Karambizi uburyo amatora yateguwe kuzamuka n'uyu muhango nyirizina wenda tudataye ingingo turi kuganiraho wabisesenguye ite bitanze somo ki bisize ki mu mateka y'urwo ikintu ki mu mateka y'u Rwanda tuvuga ngo iyi ni event na nyuma y'imyaka 50 abanyarwanda bakoze gutya babigenza batya. Bakoze bihereye mu ntango yi process tunahuje kuva na kera abanyarwanda bashaka no kuna n'iteko nshinga rihinduka tubakomeza tugaya mu gihe cyo kwiyamamaza tugeze mu gihe cy'amatora n'umunsi kurahira biriya byerekana ko u Rwanda rufite imiterere y'ubuyobozi imiterere mishyashya isa naho ishobera isi ari isi ya hafi duturanye ari isi ya kure n'ubura muri icyongereza navuga a new political model cyangwa se mu Gifaransa un nouveau modèle politique aricyo mu Kinyarwanda navuze imiterere mishya y'ubuyobozi kuko u Rwanda nk'uko Minisitiri w'Affaires étrangères yabivuze rwavuye kure cyane rwaravuye kure hasi cyane kugira ngo ruzamuke ntabwo rwari kugenda gufate igisubizo aha n'aha mu isi kuko rwari rufite ubudasa ibibazo rwari rwahuye nabyo byari bikomeye cyane bifite umwimerere ku buryo rutari kujya aha n'aha ngo rufate igisubizo. U Rwanda rero rufata icyemezo kwishakamo igisubizo kandi rubikora neza kandi ruracyane bikora neza uvuga ngo hariya kure ruvuye naho rugeze ubu hari ibyo rukoresha bidasanzwe naho rugomba kujya kure ruzakomeza gukora ku buryo budasanzwe. ndavuga u Rwanda muri rusange nka systeme politique ariko noneho n'umukuru w'u Rwanda umukuru w'igihugu rafite icyo bita mu cyongereza charisma cyangwa charisma mu Gifaransa cyangwa ndetse umuntu ufite impano idasanzwe. iyo mpano kandi ikabijyanye n'imihindukire y'abanyarwanda muri rusange yanabigizemo n'uruhare kuko burya umuyobozi mukuru umwe y'uturutse bukuru kuya hose inka zitumukamo nkuru ngo ibyo yagiye yigisha ubimaze kugira abanyarwanda benshi uhere no mu rubyiruko turi mu impinduramatwara nziza ndibwira ko kimwe cyatumye tubona n'abanyamahanga baza kuza gusa kubera ko u Rwanda ruzayobora umuryango umwe wa Afurika umwaka utaha cyangwa iki gitoya no kureba ngo iyo modeli icyo gihugu cyari cyaramenaguritse no mu kanya kangana nk'ako guhumbya navuga kikaba gisa naho kigera kidusiga tujye kureba ariko baza no kwiga nyine. nkabona rero biya byose uko abanyarwanda bitwaye bagatora neza barangiza bagasubira mu bikorwa byabo ntibarwane ntibatukane ntibishimaneho abatsinzwe bishimiye ko batsinzwe kuba nk'umunsi bamwe bari muri stade barahira abandi bari mu bikorwa byabo nk'uko igihugu kiba cyabiteguye abacuruza mukomeze mucuruze abatwara abantu batware abari muri za farumasi abari muri za hopito ubuze muvure biriya byose ni ibintu by'udasa kuko hari henshi amatora ashobora kuba abantu bakayitwaza bakamara ukwezi bari mu tubari batagikora bikazavaho n'ibibazo byinshi byo mu rwego rw'ubukungu. rero icyo umuntu yakuramo nubwo niyo miterere mishya y'ubuyobozi bw'u Rwanda utabona ahandi utari warabonye no mu Rwanda bijyanye n'ibibazo ikindi narangizaho gukangurira abanyarwanda bose nanjye nihereyeho gukomeza gukora kuko buriya icyo perezida wa repubulika barahiriye si ukuvuga ngo azakora wenyine ntibinashoboka we ni umuyobozi ariko buri wese ahari nawe agakora ibyo agomba gukora mu cyerekezo cy'umukuru w'igihugu atanga. nkunze kubwira abanyeshuri banjye bo bigisha ibya politike ko n'umuntu wo ku isoko uri usurika ibitoki akoresheje ingorofani niwe ukora politike kuko atabisunitse ntabwo abantu bose bakunze bakumve izikomeje ibyo barya politike ntiyakorwa. icyo twakuramo uriya munsi mukuru wabaye ni mwiza umukuru wacu w'igihugu yarahiye neza ariko twese guhaguruka nk'uko tumaze no guhaguruka kuko ngenda ndeba buriya abanyarwanda bamaze guhaguruka buri wese azi icyo ashaka naho hajya ariko bigakomeza
bigakomeza kuba umuco ntibizabe ikintu cy'akanya gatoya nk'umuriro wo mu mukenke ahubwo bigakomeza abana bakayivukiramo bigahinduka umuco ku buryo bwa burundu. turagushimiye cyane Professor Vedaste Karambizi. mu kanya twari kumwe na Dr Muyombano twakomeje kugaruka cyane tuakira n'ubusesenguzi bwanyu kuri iki gikorwa cyo kurahira kwa Perezida wa Repubulika Paul Kagame. ni nangaro dusoje iki kiganiro tubashimira cyane kuba twabatumiye kandi mukitabira. Abadukurikiye namwe turabashimiye hagati ngo murakomeza n'ubundi kubana n'Isango Star mu biganiro bitandukanye.